Uriani data. Aika mama, data. Ami papa. Aiwa. Uyu papa mureba. Mureke mbivuge mvuge Imana. Namumenye mfite imyaka 13. Ntabwo nari muzi. Iriba ntabyo mwari muzi. Nicecekeye. Ariki yari yo saha. Papa namumenye mfite imyaka 13. Ntabwo nari muzi. Yaje kunshaka. Aiwe. Yaje kunshaka. Kugeza ubwo nanze no kumuha intebe yo kwicaraho. Arangije anambaza ngo papa wawe ari he? Ndamubwira nti nawe ngira. Mama ntabwo yari yarigeze ambwira papa. Aiwe. Ndabyibutse. Nanze kumuha intebe yo kwicara. Arambwira ngo wakuzanira papa wawe. Nguriya ndi ari hariya ntabwo mbeshya. Ati wamuhemba iki? Ndamubwira nti n'ukuri ntacyo nabona muha ariko uri kumbeshya. Ni none se arambaza ati none papa wawe wabuze uko yitwa? Ndamubwira nti nigeze kumva mama avuga ko yitwa Twahirwa Remo ari uw'i Butare. Mw'abantu yarambwiye ngo uyu muri kuvugana niwe papa wawe. Nari nanze no kumusuhuza. Naramusuhuje ndarira ngo uriya ntabwo mbeshya. Namuraye iruhande ngo atanshika. Byari bitewe n'iki? Itanga urubyaro irakomeye. Imana irakomeye. Ikora ibikomeye abantu batarondora. Ifite ububasha butagereranywa icyo ari cyo cyose. Ikora ibikomeye abantu batasobanukirwa. Ifite ububasha butagereranywa icyo ari cyo. Mbega Imana we. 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 Iturinda buri munsi. Iduha ibyo kurya bya buri munsi. Idukiza indwara. Mwihangane mvuge Imana icakarande. Hari igihe tuvuga ngo mbega Imana ukareba ibintu biraho biri superficiel, ariko njye ndi umuhamya wo kuvuga Imana icakarande ngo n'ubundi ngo babyarira iwabo ngo nanjye ngo nta cyizere. Imana icakarande. Haleluya. Amina. Ajya gucisha Nyabingi iyo iburasirazuba kugira ngo basi yemerwe mu muryango. Ayizana aje kugira ngo yemerwe, irangije ihera ku mugabo wiramwica. Iyo simfura mu muryango ipfuye. Yego. Bajya ku kiriyo, papa ajyana n'imfura yacu. Imfura ubwo ni mukuru wanjye, yari umukobwa. Bageze mu rugo, arwara mu mutwe arasara. Nyuma y'igihe nawe aritahe. Nasenze mpagaze mu butware bw'Imana, ndavuga ngo nciye karande. Izina rya Yesu. Haleluya. Amen. Nituga tuvuga ntimukumve ko ari igipindi. Ibi bintu birakora. Zaburi nshya. Yakuma,
Amen. Ndumva nishimye kabisa. Nishimwe Yesu urumunyacyubahiro.
kandi wemeye gutura muri nge n'igihe biraza kurangira ari wowe ubaye intebe y'icyubahiro kuko uwiteka yiboneye gutura mu bantu be ndashimira Imana bituye mu bantu bayo nitwe intebe z'icyubahiro z'Imana haleluya ndagushimira Yesu birakomeye ariko ndabyumva kubwo umwuka wera kandi ndabyizera ko ndi intebe yawe y'icyubahiro haleluya amen shimwe Yesu haleluya irakomeye irakomeye Imana ntiyagira ibihe irakomeye imana twiringira irakomeye imana twizera irakomeye imana twiringira irakomeye imana mubona twizera irakomeye imana mujya kumva bavuga irakomeye Imana igaburira abashonje irakomeye Imana igaburira abashonje irakomeye Imana sawa impfubyi zose irakomeye Imana mugabo w'abapfakazi irakomeye Imana itanga urubyaro irakomeye abantu batarondona ifite ububasha butagereranywa icyo ari cyo cyose ikora ibikomeye abantu batasobanukirwa ifite ububasha butagereranywa icyo ari cyo ububasha bwayo buruta kumutsa inyanja ubushobozi ifite burenze cyane gutabara igihugu ubutware bwayo burenze imbaraga nyinshi cyane ubutware bwayo burenze isi yose Imana Imana we uhoraho arakomeye uhoraho arakomeye asumba byose imfatiro z'isi zashinzwe nawe subira amacyane uhoraho arakomeye uhoraho arakomeye asumba byose ubyiza z'umutima wawe imfatiro z'isi zashinzwe nawe uhoraho Imana twiringira irakomeye imana imisozi imisozi byose byari
Begi Ala la Begi mana we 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 Ituri na buri munsi Itu ibyo kurya bya buri munsi wa Itu kizindwara Yatubereye umugeyi we bashumba mutagira ngo amen nimwe mwenye ne mwabonye ima nyuma yo kutubyara mu buryo bw'umuri bw'umubiri no mu buryo bw'umwuka twabonye ima yayindi mwatwigishije tukira abana muri ecole de dimanche noneho hano hari abantu bumvishe Yesu badafite abapasiteri bababyara hari nabayumvishije bagenda mu muhanda Yesu nago umugisha njyewe nta muntu wambwirije bisubiyemo nta muntu wambwirije muri kumva nta muntu rero hari uwagize amahirwe bakamubwiriza hari uwahuye nari nojwi ry'uyu mwamugira neza niyo mpamvu tubasaba yemwe bantu mutarakizwa yemwe bantu mutarakunda uyu musaraba wa Yesu wakoze akazi watwigisha ikinyabupfura ababyeyi batari kuduha mwihangane mvuga imana icakarande harije tuvuga ngo mbega imana ukareba ibintu biraho biri superficiel ariko ngendri umuhamya wo kuvuga imana icakarande wasanga wicaho ngavuga ngo twebwe iwacu ngo nubundi ngo babyarira iwabo ngo nanjye ngo ntakizere imana icakarande haleluya amina ndi umwana wa karindwi mu muryango iwacu hanyuma aho papa avuka kwa sogokuru imfura yabo yari ifite umudamu ubwo ni data wacu imfura kwa sogokuru yari afite umudamu ngo atemerwa mu muryango noneho kubera ko sebukwe nyina ari we sogokuru atamwemeraga ajya gucisha nyabingi iyo iburasirazuba kugira ngo basi yemerwe mu muryango ayizana aje kugira ngo yemerwe irangije ihera ku mugabo wiramwica iyo simfura mu muryango ipfuye yego bajya ku kiriyo papa ajyana n'imfura yacu imfura ubwo ni mukuru wanjye yari umukobwa bageze mu rugo arwara mu mutwe arasara nyuma y'igihe nawe aritahira mukuru wanjye wundi umukurikiye ubwo ni ubuheta kwa data ashyingiwe inda ya mbere ivamo undi mukuru wanjye nawe nkurikira niwe wakurikiyeho abasore babiri bo hagati bari batarashyingirwa hanyuma nawe agitwita inda ya mbere ivamo hanyuma nkishurirwa icyo kintu ndangije ntangira guca karande mu rugo yo gutwara imfura mu muryango wacu nasenze mpagaze mu butware bw'Imana ndavuga ngo nciye karande izina rya Yesu Haleluya! Amen! Nituja tuvuga ntimukumve ko ari igipindi. Ibi bintu birakora. Ntabwo jewe uyu munsi wa none ni byinshi ngiye kuvuga Imana icakarande
ariko mfite n'ubuhamya bw'uko Imana irusha imbaraga abadayimoni b'uburyo bwose kuko nabaye mu barungi imyaka myinshi cyane ibyo singiye kubivuga abantu muzabarungi muzabimenya iryo za Uganda dore muranaturanye ariko munyemerere mvuga Imana icakarande nagezweho nanjye nkurikiraho gushyingirwa ubwo basaza bacu bo hagati bari bamaze bo bari batarashyingirwa hanyuma ngeze mu rugo nkwita inda ya mbere ikigira ibyumweru ndumva umunani ntangira kuva hangiye kuva njya kwa muganga muganga akora ibizamini byose akabona umutima w'umwana uratera ariko yakora ibindi bizamini akabona umura wafungutse na wakora ibintu nanjye byanshanze n'uyu munsi wa none ntimubimbaze uko yabikoze icyo nzi nuko ari Imana ikora ibikomeye abantu tutabasha kubona ntabwo babasha kubishyira mu mutwe wawe ngo bijyemo kuko Imana irahambaye kurusha ubwo bwenge ifite ububasha butagereranywa n'ikintu na kimwe ububasha bwayo ntabwo bugereranywa n'ibikorwa by'abaganga n'ubwenge bwacu nize imiti ndi umufarumasiyen ariko ni abantu banyuraho bafite kesi imwe umwe nkamuha imiti agakira undi ntakire umwe akarushaho kuremba undi byamukijije bivuze yuko uko Imana yaremye umuntu nyine nkuko tubivuga yaturemanye ubuhanga buhanitse si byiriba yego hanyuma yaranjyanya njyana aho ababyeyi babyarira sinarinzi ibyo ari byo arangije afata ibyuma aramfungura akora ibintu byambabazaga nyuma baje kunsobanurira ngo ni kiretaje arangije yuzuza ibintu byinshi ku isahani amaraso menshi cyane ari yanibumbye mu cyarangije arambwira ngo madame inda yawe yavuyemo nabaye nk'ukubiswe n'inkuba kuko jyewe nari niziye ko yakoze ecography umwana ari muzima akibikora gutyo ubwo urumva nahise njya mu gahinda nibaza ibibaye sinari mbabajwe n'uko uwo mwana iyo nda twari tuyisamye tuyitegereje amezi icyenda bahoze bavuga imyaka itatu dufite n'ababyaye nyuma y'imyaka myinshi ubwo ni ubuhamya turabufite amezi icyenda nategereje yari yamvunnye mwoko agira Imana mwe hanyuma rero nkimara kumva iyo nkuru nta ubwenge bwahise butakara nta byinshi nagiyemo narihebye ariko aho ngaruriye akenge ngira agahinda nibaza ese ya karande naciye nkizera ko Imana ibikoze ni njye wihereyeho ni njyewe none igiye kwigirizaho nkana ari nanjye wabishuriye nkabisengera numva ndababaye hanyuma uko yabikoze ntabwo yigeze ubundi iyo umuntu yakuyemo inda bamusubiriza muri ecography kugira ngo barebe ko byashizemo njye siko byagenze banteye ibikaro mu bubabare n'ibyo gukomeza gukontrakt umura ngo imyanda ishiremo naratashye nkomeza kumererwa nabi nkajya kwa muganga bakampa imiti y'ubwoko bwose nyine nk'umuntu wakuyemo inda ama antibiotika atandukanye nayo mubyeyi utwita atemerewe hanyuma nkomeza kumererwa nabi hashira ukwezi n'igice merewe nabi ariko uko mererwa nabi nkumva mu nda ntabwo asanzwe rimwe ndi mu kazi ndagenda mfata test de grossesse ubundi ni ibiki ko numva ntameze neza numva mu nda noneho numva hadasanzwe nakoze test de grossesse nsanga ni positive ubundi abayizi uturongo iyindi kiri ntoya ntabwo kaba kagaragara neza gicyo gihe karagaragaraga cyane nta kindi satani yahise anyongorera yahise ambwira ati ni ya myanda yasigayemo dore iracyarimo ubu niwakore ecography urasanga iterisi yawe yarangiritse bahikuremo bibe birarangiye nuko satani yanyongoreye nazindukiye kwa muganga rero bene data ngiye muganga akojejeho mashine ye nanjye ndebyemo mpita mbona akana donc noneho kari gafite ishusho akantu kagaragara ubona ko kakuze kabaye kanini volume iruta iya mbere muganga arambwira ngo ibyo bintu uvuga byabayeho bajya gushaka dosiye niba yarayirigishije n'uwo muganga sinzi ahantu ari sinshaka no kumukurikirana nyuma yaje kujya agenda yimuka arambwira ati wowe uratwite dore inda igeze mu byumweru ubwo byari bibaye mu mezi atatu n'igice none ngo yavuyemo bene data icyo cyari ikimenyetso cy'uko Imana yaciye karande haleluya haleluya nawe
yumva ko uyu munsi bitashoboka ngo nuko ngo kandi ngo bagira umujinya w'umurandura nzuzi wahehese iyo wahuye na Yesu uwo mujinya uracika ugashira ni ibintu byinshi Imana ishobora gukora ibikomeye abantu batarondora nanjye mvuze yuko icyakarande iyo nda Imana yarayikurikiranye kugera no kukubyara aho ku munota wa nyuma ibise byabuze umwana yageze mu matako nta kindi bagikoze biba ngombwa ko bamukuruza avantuzi na abantu bafite iyo kesi nyinshi igira accident nyinshi zitandukanye mama furaha urabizi ukora uri umusage of femme urabizi neza ariko umukobwa wanje branche ishami nashibutse ejo ku itariki 27 z'ukwa 11 azuzuza imyaka 8 kubera imana ico karande ku imana icyubahiro amen amen imana ntabwiro bano amen Warazamuye udukura mu Egiputa uraturokora utuvana mu buretwa oh wacishije ubugingo burenge ukaribu shobewe urabumuriza ukaribu fita gahinda warabukamaze ukaribu fita gahinda warabukamaze wacishije ubugingo burenge ukaribu shobewe urabumuriza ukaribu fita gahinda warabukamaze ukaribu fita gahinda warabukamaze uwiteka yesu yakase imani iweje uwiteka yesu yakase imani iweje obashama Noneho ntabwo batugifite dukomeje imana kutubatije uri uburyo bwacu imana ntituzanyeganyizwa uri ku ruhande rwacu imana na musha ntabwo batugifite hoya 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 uri uburyo bwacu imana we ntituzanyeganyizwa uri ku ruhande rwacu Oh,
shama. Quanto isso?
mugari wa Kristo watugize batugize isanga ngera umuryango mugari wa Kristo batuyituye isanga ngera umuryango mugari wa Kristo umwiza wese afite umugabane umwiza wese afite umugabane umwiza Niwe mahoro nyakuri Niwe buzima nyakuri Yirikira wese Afite umugabane Uwizera Kristo Afite umugabane Uwizera Kristo Afite umugabane Nubwo yaba yarasuzugurwa Afite umugabane Nubwo yaba yaranzwe n'abantu bose Afite umugabane Uwizera Kristo Afite umugabane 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 Thank you.
bose amanywa nijoro nawe ukabasababira amahema kubateranisa babasha bafite n'umwihariko ariko n'umwami wabo Yeah, go see.
shime Umugisha uri kuri wowe abana bawe n'abanyamahirwe Komera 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 Imbaraga zawe na
Reka mvuge Imana ho gato. Yego. Nimwe mwanshotoye mureke mvuge Imana. Yego. Hari impamvu mvuze. Ntabwo ari gupfa kubivuga gusa. Yego. Nabonye Imana ndi muri uyu mugi. Aha imusanze niho nakuriye. Hallelujah! Hallelujah! Ntabwo bise gutyo gusa. Uriya ni data. Ayika mama, data. Amina. Uyu papa mureba mureke mbivuge mvuge Imana namumenye mfite imyaka 13 ntabwo nari muzi iri ba ntabyo mwari muzi nicecekeye ariko iyi ariyo saha papa namumenye mfite imyaka 13 ntabwo nari muzi yaje kunshaka aywe yaje kunshaka kugeza ubwo nanze no kumuha intebe yo kwicaraho arangije anambaza ngo papa wawe ari he ndamubwira nti nawe ngira mama ntabwo yari yarigeze ambwira papa ayiwe nabyibutse manze kumuha intebe yo kwicara arambwira ngo uwakuzanira papa wawe nguriya ari hariya ntabwo mbeshya ati wamuhemba iki ndamubwira nti nukuri ntacyo nabona muha ari kuri kumbeshya ni none se arambaza ati none papa wawe wabuze uko yitwa ndamubwira nti nigeze kumva mama avuga ko yitwa Twahirwa Remo ari uw'i Butare mw'abantu yarambwiye ngo uyu muri kuvugana niwe papa wawe nari nanze no kumusuhuza naramusuhuje ndarira nguriya ntabwo mbeshya namuraye iruhande ngo atanshika byari bitewe n'iki n'ubuzima nari narakuriyemo iyo myaka yose namuzi ndavuga ngo papa ntabwo nkuva iruhande turajyana ariko ndashima Imana itagikiranirwa ngo yibagirwe imirimo Imana ishimwe iyo mvuga ibimba mfite aho mbikurira iba niba ibi bintera mujye munyihanganira sambaraga zose zandwanyaga waziri bati yigorogota kwari ukugira ngo nanjye ndokoke Imana ndetse n'ibisigisigi byazo ubu nta bubasha bigifite Imana ishimwe sambaraga zose zandwanyaga waziri bati yigorogota ndetse n'ibisigazo ubu nta bubasha bigifite imigambi yawe si iy'abantu Mama, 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 M
Thank you.
Chamaku